Alo? Yego ndakumva. Fite umuhungu dukundana ariko yari manera imito. Banumva ntazi ibyo ambwira. Yamaye. Ese ibintu tumva abarimo gukoresha urwe rurimo. Ikinyarwanda pe. Ubwo se ni ikinyarwanda bwoko ki wabutumva? Akoresha ikinyarwanda gikakaye. Nka kimwe cyarumaga njya none. Ubwo si yagutereta akoresha yahe magambo ngo numve ko agukunda. Kuko njye ikinyarwanda nzi sicyo cyawe. Bana umwana aho ngaho twivuge. Mwubakunze kumbwira ngo ndi mazi ya teke. Ubwo si ikintu kitumvikana gatoyo ni kiye mukobwa. Amazi ntuyazi. Ee, ndayazi nye. None se amateke yo ntuyazi? Nayo ndayazi yewe. Ya. Ahubwo muhungu muhungire kure. Ushatse kuvuga iki ubwo? Ubwo si umuntu utakwita amazi y'umuceri, ntakwita amazi y'ifiriti. Ahubwo akavuga ngo urasa n'amazi baronzemo amateke. Ubwo nibwo yavuze kusa neza ra? Uguzi ko ngiye guhita muhamagara nkamwiye amasinzongere gukundana nawe. Aha, mushire blacklist cyangwa indiwe simukadi. Ah, hey! Singe aho kugira gukundana n'abasizi. Ako se dadi, uraza gutarya ariko bamaye homework kandi nshaka kuyimfasha. Homework ayihe se kandi? Namagambo y'icyongereza bambwiye kumusobanurira mu Kinyarwanda. Ubwo se ayo magambo ni ayahe wa mwana we? Bambwiye ngo nsobanurire volcano. Volcano? Volcano ni imodoka zaho zitwara abagenzi, uretse ko nagikunda kuzibona. Pisi naho. Pisi? Pisi ni bya bindi urubyiruko rwihaye bajya gusuhuza umuntu nyine ukabona abazamuye intoki ebyiri. Ibyo ni byo pisi. Hanyuma hu. Ah, imodoka zaho wa mwana we, nitujya kumuhana nzazi kwereka. Bimwe bimodoka njya numva ngo ni bya hoho binini nyine. Kanesha umutwe wa mwana we. Papa, ndumva ubwenge bwawe bugererwa ku kiko pe. Guys, niba uri umugabo ukabona ko ufite ari gato wenda kadahagije gakoresha uko karari ku mugore wawe anyurwe. Aha. Ako ko ntagacyo urimo kuvuga. Ntagashahara. Aha. Ako se mama, ibyo byanjye nari nibikiye byagiye he? Ako baby na urandenganya. Simeruka ari wabibitse ku meza. None se ubwo twavuga ko byagiye he? Ndabizi ko meruka ari so wari uri muri saro. Njya gufata telefone mu maze niba ari we wandiri ibiryo. Kandi uzankoraho wa mwana. Iyo nda yawe. Aro, papa niwe wasize undiri ibiryo. Ariko wa mwana ubwiye telefone ya nyoko uyikuye he? Ese ubundi kuki utagiye ku ishuri? Ntabwo ujya ku ishuri se ntariye kandi mama yambwiye ko ari wowe wandiriye ibiryo. Ubona kuririye ibiryo? Uretse wowe na nyoko nimba fata ndabirirwa. Iri jisho ryanjye ko ririmo kunjya koko wangiriye inama y'ikintu twari kure. Ugize ngo ariko se njyewe iyo ndwaye iryinyo ko ngenda bakarikuramo wowe wagiye gushaka muganga w'amaso. Ubwo se ushatse kuvuga iki? Genda nyine bari nobo turemo nibwo uri busigaye nta kibazo ufite. Ugize ngo Alo. Alo. Ariko narakubwiye ngo ntukamamagare zino saha mba ndi mu rugo kandi n'umudamu abahari ushobora kunkoraho. Sori sheri. Hari sanzi zigomba. Ibintu uvuga buri munsi ni ibiki? Sisi wa muhungu tujye muri amata nandi mo kumubwira ko azana amata ama azana. Aya. Murimo kunyakiza moto ni demwa umuntu umware moto ni umuntu sa bagire moto anyoka anwari ya moto wangu anwari ya moto we anwari ya moto ni munabare mwa baturaje moto y'umudemo be barajyanye we aranda sa we arangura mama sa we ayi we nundi akanje kuyahura we ni
1999, 1888, 1777, 1111. Yes, reka tubanze tubashimire inshuti bakunzi ba Pole Pole TV. Uyu ni umwanya wa Pole Pole Street Challenge, aho nateganyije kugenda mpura n'abantu batandukanye mbabaza ibibazo bitandukanye mu buzima busanzwe kugira ngo turuhurehe mu mutwe. Gahunda ni ya yindi. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Nge ni Pole Pole nk'ibisanzwe, hanyuma wakwibwira abadukurikirana? Ntabwo ari ngombwa kubibwira. Yamana ati ntabwo ari ngombwa kwibwira abadukurikirana, ariko uko biri kose buri ku iminsi igenda ishira ngira ngo ibyo ntabirenze, sibyo? Hari ibibazo nateganyije kugenda mbaza abantu, sibyo? Byo mu buzima busanzwe, nubwo mbona usa nk'uwiho turi ku rugendo, ariko ngira ngo twaganira nawe. Okay. None wageragezwa tubwira mu buzima busanzwe ni ibiki bikundwa muri kamere z'abantu? Muri kamere muntu ni ibihe bintu ubona bikunzwe mu buzima bwa buri munsi, umunsi ku munsi? Icya mbere nge mbona gikunzwe muri ubu buzima ni umuziki. Icya kabiri ni amafaranga. Yamana ati we abona ari amafaranga n'umuziki. Muri ibyo ngibyo wukunda ikihe? Nkunda umuziki. Ukunda umuziki? Sinakubwira wenda kano kanya ngo hita ubyina, ariko buri butaha wenda uzatubyinira nta wamenya. Gusa ku giti cye aravuze ngo iki nakunda n'umuziki. Wowe urabibona gute? Reka nge kundi muntu. Salama brother. Biracamo se? Ndakubona bayicari hano. Yamba nagafungiye street kabisa. Ari ribise? Ewan, kane na. Je banyita Pole Pole nk'ibisanzwe bakwita? Ewan, off kabisa. Off? Yeah. Ah, kugira izina radio zina no off zex. Yeah. Yaman. Sha, nje none ndi ku mihanda gutse ngere nganiye n'abantu ndo. Kuri Pole Pole TV ngira ngo banshuti bakunze mudukurikiranye, nageze ku ndi mutipe hano muri karitsiye nawe, nagira nkwibareze tubaze dusanzwe. Hari kibazo se? Ari kabisa ni easy. Okay, ndimo ndagira mbaza abantu ngo niki ubona mu buzima muri kamere muntu ubona ko abantu icyo kintu nyine baragikunze, kimwe bibiri cyangwa bitatu? Wowe uko byumva icyo kintu abantu bakaba bagikunze cyangwa se uragikunze, abantu muturanye baragikunze muri kamere zacu, ugasanga ibyo bintu turabikunze tujuru, wowe ubona ari ibihe bintu bikunzwe mu buzima bw'abantu? Ewa, cya mbere numva ni kopo kopo sex. Cya mbere icyo kiri hiti ku gitekerezo cyawe uko byumva sex? Yeah. Number one. Number one. Nta kindi? Number two, katurebe wenda football. Yes, cya kabiri ati football. Gatatu, turebera. Ah, bia. Bia. Bia ku batashaka wenda. Nabo inzoga nazo zirakunzwe bya danje. Ati ku bantu wenda batabashe kumva icyo yaravuze ko inzoga ziza ku mwanya wa kangahe? Wa gatatu. Uko niko kuri kwawe ni nakubyumva? Niko mbyumva kandi nako birero ibyene muri vision turimo. Ibintu byose ni inzozi sexy biri hejuru cyane. Ya, turabashimiye inshuti bakunzi mwari mukurikiranye Pole Pole TV. Uyu nawe yari mugenzi wacu, ibitekerezo uko abyumva nuko nguko. Reka tumushimire ubutaha buriya none tuzongera duhure, wenda nta wamenya hari igihe abantu bahura gutya cyangwa se tukazahuza imirongo nyine nk'ibisanzwe, sibyo? Sawa petit frère. Ah, fresh kabisa. Yaman, nubundi aracyari Pole Pole. Twagira ngo tubashimire inshuti bakunzi mwadukurikiranye kuri Pole Pole TV. Nagiye mpura n'abantu batandukanye. Ya, hari ukuntu twabigenje buriya, ariko gusa ngiye icyo naringamije byari kugenda numva ibitekerezo by'abantu batandukanye. Hari abambwiye inzoga, hari abambwiye sex cyangwa se imibonano mpuzabitsina, hari abavuze umuziki, sinzi nke ushobora kuba gusanga ari n'uwavuze football. Ku giti cyanjye rero nanjye buriya ntabwo najya kureba bariya, singiye kubabeshya, singiye kubiraraho ikintu bita amafaranga, ikintu bita inzoga na sex cyangwa se imibonano mpuzabitsina. Nanjye mbona bikubiye, mbona abantu muri rusange icyo kintu bagikunze. Nta munsi nzabona ububari babukinze, keretse wenda haje bya byorezo, ariko nabwo usanga abantu banyotewe. Ewana, ahantu bihutira kujya ni mu tubari gusanga ryacupa nyine. Ya, imibonano mpuzabitsina ngira ngo nabyo ni ibindi bindi biri ku rundi rwego. Amafaranga nayo ari gutuma abantu bamarana, ni ibindi abantu ntibaryama kubera amafaranga. Murakoze rero mwadukurikiranye, turanabashimiye. Kanda subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe, naho ubutaha turagenda tubagezaho utundi tuntu twiza. Ciao ciao, yari Pole Pole.